ndagusuhuje cyane wowe udukurikiye muri aka kanya. Ndibaza kuko niba uri kimwe nanje urashobora kuba wibaza ugatekereza utese niki nakora mu buzima bwanje kugira ngo nzarambe mbeho igihe kirekire, kandi muri ico gihe cyose nzabeho umubiri wanje uguwe neza, nanje ubwanje nguwe neza. Tahandi twakura ibisubizo nk'ivyo hegereye kubaza umuntu waramze wageze kuri ivyo ngivyo twifuza kugeraho. Uyu munsi dufite umutumigwa twatumiye, umumama ufite imyaka irenga 80. Tiyibuka neza igihe yavutse ariko afite imyaka irenga 80. Kimwe mu bintu byantangaje kuri we ni urukundo mbonagira, kandi nico kibazo ndi butangirireho kumubaza. Kurikira rero kino kiganiro uze kumva amabanga y'ivyo yakoze n'ivyo atekereza kuko ari ivy'agaciro bitumye abasha kuramba akamara imyaka ari muzima kandi akomeye. Urakoze cyane, reka twinjire mu kiganiro mu kanya gatoya. Ndakwishimiye cyane. Asante sana. Nukuri twanezerewe kubona ugeze ahangaha. Asante sana. Ndero nashatse kugira ngo tuganire, ugire ikintu. Hari ibibazo byinshi mfite nakubaza. Ndagerageza kubivuga muri makeya kugira ngo tuzabisigarane. Ninjiye ahangaha mbona ufite umunezero mwinshi, turahoberana urarira, urwo rukundo bene rwa rundi numvaga umuntu atokuva iruhande atokurekura. Nico kintu kinini mu bintu nzosigarana mu bitekerezo byanje wasubiye muri Amerika. Asante sana. Ico kintu ni kinini cyane. Ariko ndashaka kumenya urwo rukundo ufite rumeze gutya ruva kuki? Urambajije ni byiza kuko umbajije. Jewe n'ubuto bwanje nuko naremwe nuko n'urungano ndimo, namye ngira urukundo, nkunda abantu, kandi nanje abantu barankunda. None nama nkura ndi umunyarukundo cyane, ngatekerereza undi muntu neza, kandi nabonaho umuntu umugayo, aho kumugamba nkamwegera nkamubwira uko niko nteye. Kandi ikindi kintu cambaga mu buzima bwanje, nagiraga ishyaka. Wagiraga ishyaka? Ngakunda abantu. Umuntu wese nubwo ntagiraga ikintu mfite muha, ariko nkamutekerereza neza, kandi nkumva mu ntekerezo icyo ngira ngo muheze, kandi ibyo ngibyo bikangwa neza. Ubona nk'ubu nyine jewe kusinzi n'izina ryawe, hari abantu hano bazareba ibi biganiro twaganiriye, naje ndumviraho kuko gusa nakurebaga navugaga ati ni tate, ni wa mukecuru ukunda abantu cyane. Ariko noneho wenda hari abogira n'amatsiko bagashaka kumenya witwa nde. Izina ryanjye nitwa Marisiyani Kadiga. Iryo ni ryo zina ryanjye. Iryo zina ryawe. Nje ntabwo nzari kwita ubikaka, tate niryo nguma kukwita. Kandi nkaba umukobwa w'abanyabyinshi. Nkaba ngasazira mu basinzira babakwakuze. Niho ushatse? Aho niho nshatswe, niho iwacu. Abasinzira babiyereka. Wavukiye hehe? Njewe navukiye ahantu ngo ni kumunanira. Aho kumunanira muri Kongo. Ni igihugu gihanamiye gutya Uvira. Ahantu Ibuvira gutya ku mupaka wa Kongo n'u Burundi. Naho wavukiye? Ruguru. Ibuvira ni hasi. Siko muze. Kumunanira hakaba ku misozi. Tubaye aho ngaho, ngo nje kwisanga nsanga iwacu ni mu Bijombo. Aho iwacu mu Bijombo cari igihugu ciza. Sanga hariho ba data wacu bandahinda, n'umuhungu we bazirangera n'umwe yabyaye gusa.
none se ndabongera nsubire kuri ca kibazo c'urukundo ubu nyine natangiye kubikubaza nabonye wihanagura mu maso kubera ni umubabaro wagize n'ivyishimo wagize niki caguteye kugira nk'ico kintu c'amarira noneho uzugira ibyishimo ukarira wagira umubabaro ukarira uko niko nteye ikintu cyose nagiraga amarira kuva kera ariko niko nteye nzambona ikintu kinshimishije nkama numva ndarize noneho kukurira narize nageze hano iwanyu ngubwa neza waje uvuye muri Amerika niho wari utuye nari ntuye muri Amerika ahantu yitwa Colorado ngo shike ndishima uza hano muri Canada muri Edmonton nza hano turamutsa twese nza kubaramutsa no kutubona no kubabona ubwoko bwacu kandi ntabanguye ubwoko bwose ubw'Imana yapfiriye ku musaraba bwose nkabukunda sinza mvangura ubwoko Imana igumugisha kandi n'ubu ngubu nubwo nizi ntambara zabaye nza nsengera ubwoko bwacu bwose ngo buhure kuko ari ubwoko bw'Imana noneho uyu mwanya wabonye ndira natekereje ukuntu mwankunze burya nagiriye ikibazo hano mfusha musengereza wanje ikanisa yawe iraza iransura namwe muransura nuko mbona n'uburyo mubanye ubanye nk'abana b'Imana ibyo nabyo bimerera neza cyane noneho ngeze mu rugo rwawe muranishimira kandi muturamo nishimira nanje ndabishimira uko nicyo cyandijije ariko nta kundi none rero ejo bundi uzasubira muri Amerika ejo bundi nzosubira muri Amerika nkaza naje kubasezera gusezera urugo rwawe ndeba abana bawe sinarinze n'uyu mwana wawe mbona ni ibintu binshimishije sanze na muzehe uyu nguyu twarahanganye wisobuka akaba musaza wanje nawe ukunda bishwa biwe akunda kabirigi avugaga ngo reka ngere hano mbasezere nukuri wagize neza twishimye kandi ngende naje no gusaba ihambaye amasengesho cyane nikirenze amasengesho cyose twogikora kubera kuko cyane turakwishimiye cyane ariko ndagira ngo nkubaze ka kubera ca kintu kandi nongera gusubiraho bwa gatatu uko naniyinga naracigishije ikintu c'urukundo gifite akamaro nyabaki umuntu ugira urukundo mu mutima we ni kubona biza bimumarira urukundo ruruta ibindi byose ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo urukundo rwasagutse isi ngo ndetse rusaguka n'ikirere kandi ngo kurya umuntu udafite urukundo ngo aba ari nk'icyuma kirenga nk'inzogera irenga kandi ngo urukundo niyo nkingi y'ubutagatifu udafite urukundo kwa kundi ntakakubeshye urukundo rukwereka byinshi urukundo rukubanisha n'umuntu urukundo ruguhesha icyubahiro urukundo rwubaka urugo urukundo rukubaka imiryango rukamenya imfubyi n'umupfakazi mbese ibintu byose byo kugira neza byose ni mu rukundo uwo kubeshya ngo yokora umurimo ngo adafite urukundo kurya kuba ari ukubeshya habe niyo wotanga ibyo ufite ariko udafite urukundo udafite ibyishimo birya ntacu bimaze n'izero none se n'umuntu wakugiriye nabi cyangwa akakuvuga cyangwa akagukorera ikindi kintu kibi ubona we agomba gukundwa cyane njyewe nza mvuga ngo ndetse kugirira neza uwakugiriye neza kakurya rya jambo rivuga ngo gutanga kuruta guhabwa ukukugirira neza kuko nk'ijambo ry'Imana ritubwira ngo uwakugiriye nabi
ukwiriye kumwegera kandi ukamuguyaguya ntiwigizeyo burya iyo wigijeyo burya ntuba watekereje neza ariko ukunda kwegera n'uwakugiriye nabi habe ndetse n'usanze yakuvuga nabi ukavuga uti byayavuga imana imubabarire ariko ibyo byose bituruka mu mutima w'urukundo udafite urukundo ntiyotekereza ntiyokora neza cyo kintu ni ukuri ngo isubiremo kandi mfite nkirangiza kuko nuguma nkagitekereza nkakivuga cyane urukundo ugira nibwo rwampuje nawe wasanze hano hari abana bawe kandi tutari tukuzi cyane ariko urukundo nabonye gutya gusa utwakira uburyo warugaragaje nama numva ni urugero runini cyane kandi nkama numva nta kindi kintu ufite kunsobanurira cy'uburyo tuvukana cyangwa ikindi namye numva gusa ndwisanzemo numva nguwe neza Imana iguha umugisha ufite imyaka ingahe sinkimenya ariko ndiko ndegereza 80 nka sogokuru imyaka 80 ndayifite ubu nyine abantu bafite imyaka 80 ni bakeya cyane wibaza kwibanga ryo kuvuga ngo ubu ufite ino myaka ukiri muzima ukigenda ugikomeye uhaye ubona abuzukuru n'abuzukuruza ibanga ryawe ni irihe kibanga ryanje rirahari narabuze ngo kugira neza ntikotuma umuntu kurangwa neza ntikotuma umuntu ataramba kurya gutekereza neza kurya kuvuga neza gutekereza neza cyane ugatekereza undi muntu usarire muracara abana kera twebwe twazaga turangiza umuntu tukamenya umuntu ushonje ukamureba nazaga mbwira abantu nturiya muntu arashonje batese uzumumenyeshwa neke ntushonje agira iyiwe ngendo ntikandi ushonje ntagira ibyishimo nicyo gituma uwo muramira naho warumbajije ngo nk'iyo myaka ibyo bintu birantangaje kuko uravuze uti kugira neza no gukora neza nibyo bintu bitumye uramba gutya cyane niko nza ntekereza nikuza utekereza usarire ariko mana ariko icyo nokubwira urukundo rugira neza kandi kurya kuratwa n'undi muntu wowe wenyine utirasi ariko kuratwa n'undi muntu byongerera umuntu amahoro ibyishimo byonyine byongerera umuntu amahoro ariko umuntu kugenda udafite ibyishimo udafite amahoro biriya si byiza ariko icyo nobasigira ni amahoro n'urukundo aho niho niryo pfundo ryo kwemera kandi niryo pfundo ryo kwizera mbese kuramba si ukugira amafaranga menshi si ugutunga si ibindi byose ni ukugira wa mutima mwiza ni ukugira urya mutima mwiza kandi umutima mubi ni irari ni ribi ariko ibyo ufite ukavuga uti mana yanjye ni wowe wabimpaye mana yanjye ibi mfite tubisangire n'uriya ugowe ariko kwihutira guha umukire nabyo si bibi ariko ubonye umushonji ubonye upfuye cyane banza uheze wa wundi upfuye ubone guheza umukire wa wundi w'ibibazo wa wundi wagowe wa mupfakazi birya bintu ari byo nzoza mwihutira icyo nicyo nokubwira imana ishimwe ikindi kandi nobaza ka ni ikintu nyine nanone kijanye n'ibyo ngibyo mu gihe canyu abantu benshi bararambanye kandi bagira amahoro umugore n'umugabo abaturanyi abantu bose ugasanga bafite amahoro niko twebwe tuza tubyumva mu mateka niki uzutekereza wowe ubona ko cahindutse kuvuga ngo ubu nyine inzangano zabaye nyinshi amashari yabaye menshi abantu baricana uzutekereza nkawe ko wabaye kera kandi ukaba uriho n'ubu nyine uzutekereza ko ari nk'iki gitera nk'ibi bintu byahindutse ikintu cy'ubu ngubu ikintu cyahindutse
ibintu byabo byarahindutse kera nk'umwana nk'uku kwawe umubyeyi yasangaga yakoshe ugatora akanyafu ukamukubita ukamuhana k'uwawe aho wasanga umugore ko arabenga ko arahukana ko aragira gute ababyeyi mukamwegera muticara yaba afite abana uti wihangane kurabyara icarira kuri aba bana bazogukiza kandi na se azagaruka akugarukire agira umutima akicara uko niko kwarangaga ababyeyi ugahanurira undi muntu ugahanurira undi mubyeyi akicara akubaka bwaca akaza kubwira ati uzi kuko bya bindi wambwiye nyine byamfashije kandi n'umukobwa wakeraga nyine wabengaga kahukana ntiyanavugaga n'ibanga ngo avuge icyo yapfuye n'umugabo yamaga akamagenda abandi ntibaruhe babimenya bagakabakaba ntibabimenya aho icyakabiri aho birutira ibingibi ntiwoba ukibwira umwana wundi uti wakoshe utirekera gutyo wonamubwira bakanakumva nabi ngo ukuri kurampohotera cyangwa wabwira nk'umukobwa uhaye wahukana w'ubu ngubu ngo se ngo uku ngo ubonye kuko ari wowe wonubakira ngo ayaye ngo ibyo ni ibya kera ngo mbese ikintu c'umuryango ntibagiha agaciro ntibagire gute abandi bafasha abandi ntibagiha agaciro umuntu akama banyamwigenda aho kera umugabo yazaga ajya gutanga ikintu akagenda inama n'umugore wiwe umugore nawaga na kera habaga abagore gito umugore yatambama ariko abagabo bakeraga bo bari bakira abagabo nyine bakihahaza akamavuga yabarinka akavuga ati ndayigukubitira nuko byakera nuko byari bimeze wow none se ikindi kintu nakwibaza kuko nguma gutekereza nyine ibintu byiriya ubayeho ubuzima burebure niki kintu uzumva cakunejeje cyane ubuzima bwose umaze mu isi icyanejeje cyane nanejejwe nuko abantu bamenye Imana wanejejwe nuko abantu bamenye Imana abantu bamenye Imana nezezwa n'urugo rugikundana abavukana bagikundana unejezwa n'urukundo abavukana bakundana unezezwa nuko abantu bamenye Imana aho nezezwa nuko umuntu yobwira undi muntu akamenya kuko amubwije ukuri ntiyikubite ku mutima ngo ibi ni jewe ubizi n'ivyo ubizi kanezezwa nuko umuntu abwira undi muntu ukumva aciye bugufi akakumvira aho kanezezwa nuko abantu bakaba abajanama ni kuri bavuga ngo umujanama Imana iramukunda irabakunda ibyo bintu bikanezeza none ikindi wenda nabaza ibyo byose ndabyumvisha ibintu byose byakunejeje mu buzima bwawe niki kintu gishobora kuba carakubabaje muri ubu buzima bw'igihe cyose umaze ku isi ni byinshi none tureke kuvuga ngo kubabazwa no gupfusha ko abantu barapfuye abantu bagize gute ariko ikintu ubu ngubu kiri mu kumbabaza ni ukubura igihugu cyacu nicyo cyambabaje kandi nicyo nzasengera kandi kiriya gihugu cyacu cyarambabaje mbabazwa nuko twanyaze turacocera icyo kintu kirambabaza mbese intambara ziriya abantu kwica abandi no gusenyera abantu kirambabaza abantu babura igihugu abantu barasuzugurika ariko ibyo byose niyo bimbabaje ariko nkavuga ngo wamana we ubu bwoko bwa twabanye ubu bwoko bw'ababembe ubu bwoko bw'abafurero ubu bwoko bw'abanyentu nkavuga ngo
uri imana kwa kundi twari duturanye tuzosubire duturane, habeho kubabarirana, habe kubabarirana, habe kugira gute kwirengagiza ibyatambutse abantu bongere babane. kandi ngakunda ngo umuntu nabona undi amugiriye nabi amuha imbabazi, kuko Imana yazitangiye ubuntu. Imana yatanga imbabazi nawe akwiriye kuzitangira ubuntu. Umuntu ntiyikubite ku mutima, umuntu ntiyiyemere, umuntu akicisha bugufi. Icyo nicyo kintu kiriho, nicyo nkunda, nicyo nza nsengera Imana. Nk'abana bawe ni ikihe kintu waduhereza ukavuga uti muranyiyumviye mwenyine kandi iri ni ijambo muzasigarana, ubuzima bwanje ntawuhaye uja, urahari, haracyari igihe nawe, ariko kandi ibivyo natwe n'abuzukuru bacu bazobibona. Ni ibintu bizajiriye bavuga ati ese tate niki yavuze, mbabwira ati ngaho ni mumwumve. Niko uhaye wumva wogira abana bawe bose inama? Icyo nobwira n'abari wasize muhira baraza kubyumva. Icyo nobwira abana, nobabwira ngo bagira amahoro, abana bumvikane, abana basenga Imana. Kurya usenze Imana nta kintu kiza kimunanira. Abantu bagira ubumwe, abantu babinyangamugayo, abantu babimfura, abantu bareke kumva kubusa gusa, abantu bahuze. Nico nobwira abana, nico nobwira abana. Gasukuvuga ngo ndiko ndabwira abo nabyaye, nukubwira uru rugero rwanyu iki murimwo, nukuvuga ngo muhuze, mukundane, umuntu yubaha undi. Kurya ijambo rivuga ngo umuto yubaha umukuru, umukuru nawe yubaha umutoyi. Ibyo bitabaye gutya abantu bose bakajya hejuru bakagira gute, ibyo bantu ntacyo bogeraho. Wongeye ugarutse ku rukundo, uje kukubahana, uje abantu gusabana no gufatanya, no gufatana mu mugongo mu buzima bwose. Iryo niryo jambo dusigira. Nukuri nje sinovugira abandi, ariko reka nivugire izo nama tuzazikurikiza. Tuzazikurikiza kuko unyuze mu nzira y'umuntu wabikoza akabinyuramo kandi akabibona, bikanamubyarira umusaruro mwiza. Rwose ubuzi kuko ufite amahirwe yo kuzagera kubyo nawe yagezeho. Waragenze cyane. Naragenze. Ukiri mutoya wari uzi kuko uzogera muri Canada? Wari uzi ko uzogera muri Amerika? Reka ngutangirire. Nje wavukiye kumunanira. Wavukiye kumunanira. Aho ni mu misozi, naho ni imisozi, ni hataba n'umuhanda, hataba n'ikintu na kimwe. Ndagenda no mu bijombo, ndi umwana, ndahatuye. Ndagenda ntuye kwa Mushenge mu Mibunda, ndahatuye. Ndagenda no mu Minembwe, niho hari kwa ba Muyomba, ndahatuye. Aho ndagarutse mu Gahuna, ndahashakiwe, ndahabaye, habyariye abana babiri. Ndagiye Inganje, ndahatuye, ndahavuye. Ndagiye ahantu ngo ni kuri Gatobwe, ndahatuye, ndahavuye. Aho ngiye mu Gahuna, ndahatuye. Mazina yawe benshi. Kera amwe wavuze kera nayibagiwe. Mvuye mu Gahuna, ngiye i Rwanda, ndahatuye, ndahavuye. Ngiye muri Kenya, ndahavuye. Ndaje muri Amerika. Uja muri Amerika? Mvuye muri Amerika, none uri muri Canada? None ndi muri Canada. Uba wanditse oya zasigaramo hariya, nishaka kubyandika no gusubira inyuma nkaza ngenda numva, nkaza ngenda nsubira inyuma nkagenda mbire. Wagiye ahantu henshi no gawenshi gampaye mvuga naho natuye, ariko inzira gazindi naciyemo ni nyinshi cyane. Niki cyagutangaje muri ibi bihugu byino tubamwe by'abazungu? Bino bihugu by'abazungu sinakubesha, nimbuhakunze.
ariko nje simpakunze. Ntabwo wakunze? Ntabwo mpakunze. Nuhagaye iki? Nkundi wacu. Ntacyo mpakunze kuko muhari. Niyenda kuko muri abacika cumu. Ariko naho kuvuga ngo ndahakunze. Sinzi ururimi rwaho. Tuzi ururimi rwaho. Urumva? Sinzi isoko yaho uburyo bahaha. Ntushobora guhaha. Sinshobora guhaha. Aho ntihaba igishito. Igishito c'inkwi c'umuriro. Ntihaba inkwi. Ibintu uzi byose mbese ibintu uzi ntabihaba. Aho ntihari akarima nibura nk'aka kawe. Nk'akari akarima k'ibishimbo. Kariya akarima kawe k'ibishimbo. Kandi wagakunze cyane. Aho ntihaba inkongoro y'inka ngo ndayoza. Nta nkongoro woza nta mata hari. Nubwo naya mata hari naya ikizungu, ariko saa y'inka ivumera ngo ikamiwe ku muryango winjije inyana wahishyarire. Ntacyo ndahakunda kubera muhari, ariko umutima ubi wacu. Imuhira. Ubi wacu. None nk'abana bakuriye hano bataziriye iwacu niki wo babwira cyo tuma bahakumbura bakavuga ati imuhira natwe tuzaje kuhareba? No bo ntibohakumbura kubera kuko ntibahabaye, kandi kubera uko ntakumbuye hano nabo ntibokumbura iwacu ntibahazi. Nabo ntibokumbura iwacu ntibahazi, ariko ico nobabwira namwe muri bato, ariko muze mubigisha umuco w'iwacu. Mwigisha abana kuvuga ikinyamurenge cy'iwacu. Mureke kubaroza mu Congereza gusa. Umuco wo barawutaye, ntimwoba mukibagaruye. Namwe abenshi natwe abenshi maze kupunguka. Nuko niko nobabwira. None se jewe kankwibarize ganono ngaho ugira ico umbwira jewe nje nyine ubwanje nanje ku giti canje. Wewe ngira ico umbwira uko isaramu nanje hambo mpaye niri. Nimba ari umugisha unyifuriza, nimba ari amagambo meza uri bumbwire, nimba ari gute ngaho gira ico umbwira. Nta uzobihakanaga kuko nabishize mwanga. Jewe ntacyo ni byinshi no kubwira. Icyo no kubwira cyambere no gusenga Imana. Yego. Iri yo mwijuru. Uzibwira ngo hari ico azakora. Ngo azakoranye n'Imana wazabibesha. Abahayibesha. Icyo no kubwira nuko ugende ukomeza umurimo wahamagariwe. Kandi ntiwawuhamagariwe wenyine. Wawuhamagariwe muri abakristo mwese n'abakristo. Mukomeze umurimo. Icyo nobabwira mureke gutwarwa irari ry'isi, ngo muri Canada, ngo mufite imodoka, ngo mufite amazu meza. Ibyo ntibikabateshutse. Kandi iyo umuntu ateshutse nuko abateshutse. Ariko mukomere mu nzira, kandi mukomere icyo mwasezeranye. Icyo nicyo nobabwira. Kandi musenga Imana mushishikaye hano mwisi. Si iwacu ni mwijuru. Ni harya Pawulo yavuze aho dutegereje umukiza. Isi niyo gutambuka, ibyiza by'isi birahari, ariko biza biduhenda, biri hagufi, ariko hariho ibi hejuru y'ibingibi. Nicyo no gusigira. Kandi nkabasigira amahoro. Sigira amahoro mu itorero ryanyu, mukumvikana, mugasenga Imana. Icyo no basigira amahoro y'Imana. Urukundo udafite urukundo azohayibeshye. Urakoze. Imana iguhereze umugisha. Ugize neza, tuganiye neza, kandi uzagira urugendo rwiza muri Amerika. Natwe uko tugize impamvu nyinshi zizotuma tuzatuja muri Amerika. Twari dusanzwe tujayo, ariko tuzojayo tuze no kukureba. Tukuramutse. Abawe turagukunda, kandi abawe tuzaguma
tuzaguma rwose tugusengera. Imana igume guhereza imbaraga, igume gukomeze, ugume ureba abana bawe bose bahaye bakuru. Asante sana. Imana iguhereza umugisha. Asante sana. Turangize umpobe. Asante sana. Imana iguhe umugisha ya. Asante. Asante Imana ibahe umugisha. Asante. Asante sana. Mushimire cyane. Asante ya. Asante. Nta kundi ni ku isi. Ku isi. Urakoze kubana natwe. Niba utari wakora subscribe, kanda ahangaha kugira ngo ibiganiro bindi tuzazana uzabashe kubibona. Imana ikugirire neza.